Ndongeye kubasuhuza abakunzi b'amasomo yacu. Uyu munsi turakomeje n'isomo rishya. Isomo rya none tugiye kureba amwe mu mazina atangirwa n'inyajwi U. Mwarimu nk'ibisanzwe ni Emmanuel Uwiringiyimana. Niba ugeze aha bwa mbere ntugende udakoze subscribe, kandi niba unukundira isomo ntugende udakoze like. Mu masomo yatambutse twarebeye hamwe andi mazina atangirwa n'izindi ngombajwi cyangwa se n'izindi nyajwi bitewe n'isomo runaka. Ushobora kujya kuri channel yacu ukayiga nta kibazo. Tugiye gutangira n'izina rya mbere. Izina rya mbere ni ubavu. Ubavu ni urubavu. Irya kabiri ni udereva. Udereva ni ubushoferi. Irya gatatu ni udongo. Udongo ni ubutaka. Irya kane ni ufunguo. Ufunguo ni urufunguzo. Irya gatanu uhuru. Uhuru ni ubwigenge. Irya gatandatu ujumbe. Ujumbe ubutumwa. Irya karindwi ukame. Ukame ni amapfa. Irya munani unga. Unga ni ifu. Irya cyenda upepo. Upepo ni umuyaga. Irya cumi uraiya. Uraiya ni ubwenegihugu. Irya cumi na rimwe umaskini. Umaskini ni ubukene. Irya cumi na kabiri utafiti. Utafiti ni ubushakashatsi. Irya cumi na gatatu utawala. Utawala ni ubutegetsi. Irya cumi na kane uvivu. Uvivu ni ubunebwe. Irya cumi na gatanu uwanja. Uwanja ikibuga. Cumi na gatandatu uvuvi. Uvuvi ni uburobyi. Cumi na karindwi ulemavu. Ulemavu ni ubumuga. Irya cumi n'umunani ukuta. Ukuta ni urukuta. Irya cumi n'icyenda ulimi. Ulimi ni ururimi. Irya makumyabiri ubongo. Ubongo ni ubwonko. Irya makumyabiri na rimwe ari naryo rya nyuma ufagio. Ufagio ni umukubuzo. Kunza amasomo yacu rero, aha niho dusoreje isomo ryacu rya none. Mwari kumwe na Emmanuel Uwiringiyimana nk'ibisanzwe. Niba ugeze aha bwa mbere ushobora kureba n'andi masomo twayigishije hano kuri channel yacu, kandi ubwo uzungukiraho byinshi bitewe n'uko amasomo yacu ari ingenzi. Aseze rero tuzasubira mu isomo ry'ubutaha. Kwaheri.